kuma komedi nako wabyita dukoryo. Mbere yuko twinjira ngo tubwire igihe watangiye gukina sinema cyangwa se gukina komedi, watubwira wowe wakangahe, amanota wagize nangahe? Please to be honest, ntahago ntago tubeshya. Nabeshya nyine. Oya, tubwize ukuri. N'ukuntu kiriya kigo cyo nigaho hari ibintu byo bajya bagira ngo ni ama periodi. Periodic test nyine. Buri kwezi dukora periodic test ku buryo niba kuri visite ababyeyi nibaza kudusura. Bazabone birote nyine yo tubaha. Munuze periodi ya mbere nyine mbere ko dukora end of term. Ariko uri kwisobanura nk'umuntu watsizwe gaze. Periodi ya mbere nyine. Periodi ya mbere nagizemo uburangare nyine insubiza hasi mukuntu. Ya kabiri nzamukana umurego. None uko ko kugembwa babiteranye. Kwa mwishuri turabona 49 narushijemo 47. Oh, uri wa kangahe? Wa kabiri? Nabaye wa kabiri nyine. Bitera periodi za mbere nyine n'ubundi nari kuba uwa mbere ariko zahise zinsubiza inyuma. Ahubwo wowe uri n'umuhanga. Mbere y'uko wenda tuza kuza kubaza n'ibindi ubifatanya gute no gukina na comedy, kuko urumva umuhanga biragoye cyane kubona umuntu muri iyo minsi cyangwa se biragoye gufatanya utuzi tubiri, si uko bitabaho cyangwa se utajya ariko uko biri kose hari icyo uri kubangamira wowe noneho tubona muri sinema ubikora neza noneho mu ishuri twumvise ubigerageza neza cyangwa se unabikora neza, wowe ni iki ukora kugira ngo utagira ikintu na kimwe ubangamira muri ibyo byose? Uya no kugira mbibashe gutya mbifashwamo n'ababyeyi ari ukuntu umubyeyi niyo hari n'abana benshi batajya bakina ibintu by'amakomedi ariko nyine ubona mu ishuri bitari kugenda neza nyine babashyiraho igitutu noneho kwa kundi umwana ngo ntabwo areba televiziyo bakazibika bakazibikura niko nabyita bakaziba ngo bazirebe mu gihe cy'ikiruhuko nyine akongera no mu gihe cy'ishuri nayirebaga ibintu biraho ubundi kuntu ngene nyikiri no muri prime ntabwo nagira ngo umwanya wo gufatika ngo ndasubiramo nyine turi mu rugo nka gutyo natashyikiye ko wenda ari nk'amahomu mwakasara ama assignment badaye yo gukora ariko nyine nimba ari ibintu byo kwishuri ni kwishuri nka birangiriza na ibintu bya comedy ndi gutekereza ko nundi nkini muri primary twakinaga muri weekend wa munsi wo kuruka nyine indi minsi kabari ya masomo no kwishuri nyine niko bimeze bari mu masomo nyine urayizi boarding nago bakemera ko batanga umwana ngagiye gukina ibintu bya comedy bikora muri weekend nyine mfite umwanya ngagira n'igihe cyo gusubira mu masomo ko muri primaire twigaga amasomo 5 niyo twakoraga no mu cyareta kiyongero rya gatatu ry'igifaransa aho ku ngu mu cyareta secondaire nzakora amasomo 9 ariko ubundi twiga amasomo 18. Okay, urakoze cyane. Nahoze kare mbona nyereka kuri telefone nyereka bonsa bodyguard birani bicyongereka iriya nyine uramufite se cyangwa watwikaga umwana n'umujya mwanye tube yanyikunde nyine duye nka gutya bavuga ngo sikiri sinakwishye ngo nzi wawe naguhazi nyine duhurira nyine gutyo ku ishuri yiga sinia 5 PCB nyine bavuga ngo nzakora ibintu by'amasiporo nyine benshi baba bavuga ngo narananutse ariko nyine bazi ngo n'ubuzima bwa sekondere wakemera ko nanjye nakubonye burya nkatungurwa abantu benshi nyine ko bavuga ngo narananutse ariko wabona gukura ungana ari rataye n'ubungubu niyo prefera kushaka at least ubungubu nyine kwa n'ubuzima bwa secondaire abikaze secondaire ushobora kubera gukanze cyane secondaire ukigera muri 5 bwa mbere ni igiki cyagutonze cyane kintu nyine ubona ko bitagenze neza nta kawunga kawa akawunga noneho sinzi bigitangira karareduka gukuntu nyine ukumva ntabwo biri kujyamo neza ariko uko ugenda nyine ukamenyera kandi agatangira kurya waratangiye kuzana imiteto ubasanga ku mutsombero wagize imonga twe twabyitaga imonga niko mubyita namwe ubungubu ngo nawe ndayibinyira neza sinzi ukuntu babyita oya imonga kwigira imonga ni ukutajya nyine kujya gukora nk'ibindi abantu bari gukora ukanga kujya kunywa igikoma kubera yuko uracyafite ubutesi twebwe iyo twabonaga nk'umunyeshuri waje akiri mushyashya ngo ugende ngo nshaka kujya kunywa igikoma turavuga ati tuguhaye amezi 3 wowe ni ryari byagushizemo ukavuga ati noneho niyare yare ngo uko biri kose ngomba kubimenyera bitewe n'ukuntu ngeneye mu buzima bwanjye ntabwo hari ibintu byinshi nyine nkunze gukora abantu batanyitezeho nyine ko batumva ko nyine abenshi bazi ngo ndi umusitari ngo nyine amakomedi nyine ngo ndirya ntabwo najya ngo kunywa igikoma wenda y'amakomedi waba warayivuyemo ukamenya nyine uburyo wazabaho nyine ibintu byo kwirya ntabwo nakubeshye pe mu rugo ntabwo nanywaga igikoma
Icyo gihe naguhamagaye mama umubwire ati ngewe ndarambiwe neza neza ngiye kugaruka. Hamaze iminsi none mitandwara n'igifu mundarage ndarange kwa kuryina nari menyereye nyine no kunywa igikoma cyawe igitondo. Ino nyine ubuzima buragenda buranana none mama mbabwira ko hari n'igihe numvaga nyine ngiye guta ariko ngatekereza intego yanjye anye ko ari ukwiga ko ari aho ari abana benshi nabonye mu ishuri ryacu abataruje 33 barabarokarasi nyine baravuye baraboheje ku bigo bya kure bagahita baza gusaba ikigo cyacu nabonye hariya udahatanye cyane nyine wasubiye inyuma ibyo guhamutaha nabonye ibyo bintu wabishyize ku ruhande. Hanyuma rero ubifata gute wiga muri primeri umwarashutingaga buri munsi ubifata gute bwa buzima none ugenda ukamara icyumweru cyangwa se ukwezi udashutinga waje kubimenyera gute waricaye uratuza cyangwa warahamagara ukababwira ati byanze ndumva nshaka gushutinga kuko buriya niba ari ibintu watangiye gukora muto ntekereza ko ari bya bintu nyine uba wumva bikuri mu maraso ku buryo niyo utabikoze wumva hari ikintu uri kubura icyo gihe ntabwo byakugeze iyo periode ngo wumve ko ushaka gutaha ujye gukina komedi. Ibyo ntibyabura ariko kuba ko nari maze n'igihe n'ubundi nabikora byaramfashije cyane guhita nadabuta nyine ubwo buzima bwo kubona ari gukina nyine nkamara igihe kinini ko hari hashize kwezi n'ubundi mbere yuko njya ku ishuri mba shutinganye nabo mu rugo bakaprodiga kujya turi ko twabona monetize cyane yambere twakoragaho nyine umubosi wo muri Amerika sinzi zagarazamuje kugira ngo tube duparitse niho nakininaga n'ubundi cyane yari yarabaye monetize ariko ubwo iyo mba nyikiri kuyikinaho nyine byari kongora nkakumbura ibyo gukina komedi ariko kuba ko nayo maze igihe nyine nabikina numvise ari ibintu bisanzwe nyine ariko ako kubikumbura nikabura gakeya ndihangana. Hanyuma rero ndagira ngo uhe story byagenze gute kuva watangiye gukina ryari noneho kugira ngo ubikore kugira ngo abantu bakumenye kugira ngo izina gasiki ritangire gusakazwa mu Banyarwanda cyangwa se rimenyekane byatangiye gute urufite imyaka ingahe icyo gihe? Ubundi byatangiye na 18 nigaga mu wa kabiri primeri. Yego. Nibwo byatangiye nyine mama hari udusho yari yagiye gukora kuri radiyo izuba nyine baravuga ngo yahuye n'umujama nyine witwaga Pic yari afite cano mvuga ngo se wazaje tugakina muri cano yanjye nyine ukuntu bavuganye nimba hari umwana yenda afite niko mbikeka mbona nyine baraje barambajije nyine aramvuga ngo ku munsi wo gushutinga icyo gihe ni mama wawe wabwiye Pic ko afite umwana ufite impano cyangwa nyine kwa kuno mu ishuri hari ukuntu twajyaga kujya gusoza umwaka nyine ababyeyi tukabakinira utuntu tw'udutiyatire nyine kwa ku ishuri nari shapu nyine abarimu nyine nibo banshyiraga imbere ngo nyobore abandi bana nyine uburyo turi mukine utwo dukoryo kujya dukine utwo dukoryo nyine two mu rusengero twagiye gufata amanota nka gutyo nyine byatangiye Pic turagenda turakina ariko nayo ifite ubwoba bwa mbere byagenze gute icyakubwira ko nigitangira gukina komedi nibwo nakinaga neza mvuga n'amagambo yihuta nyine nkafata mu mutwe pe ariko ubungubu nyine reka nfata mu mutwe ariko ubungubu ntago nari mfite murare nk'iyo ubuse nano ni ibiki byagiyemo kandi ushobora kuba waragiye mu bakobwa wa mwana we niki cyagiye mu mutwe ku buryo nabonye abana benshi babigiyemo nyine basuye inyuma mu mashuri nyine hari igihe nyine ubukiri uyikiri muto nyine kandi kera nabwo nafataga mu mutwe nyine ugasanga kuri birote mfite ijana ku ijana kiga nko mu wa kane kumanura ariko nyine kugenda ukura kuba responsibility nyine zigenda ziyongera n'ibintu byose bigenda biba byinshi n'ubwenge hari ukuntu uko wafataga mu mutwe ukiri umwana ariko nyine izanshingano ufatana nyine nyinshi wenda hakagira ibibangamirwa n'amasomo nyine ari ibintu bigenda byiyongeramo nyine kumbe muri lowa primary twakoreraga kuri 30 apa primary tugakorera ku ijana. Hanyuma rero mama waraje aragufashije kwinjira mbere yuko winjira kujya gukina mbere yuko ubona ayo mahirwe yo kujya gukina hari umuntu wari warigeze kubwira ko ufite iyo mpano cyangwa nawe ubwawe wabyiyumvagamo? Hari ukuntu umuntu yumva akavuga ati ko biri kose nzakina ni kubera ko mbibona mbona mbizi cyangwa se ushobora kuba zari inzozi zawe gukina filime cyangwa amakomedi?
nakubeshira nubwo najyaga mbitekerezo nyine naho nagabanya gusaba ikina nyine bikanshimisha nabakina amakomedi nubwo njye nigeze ntekereza ko nabasha no gukina komedi nubwo bigeze binzamenye ibitekerezo byo kujya gukina komedi icyo gihe mama wabikubwiye rero wabifashe gute warishimye utubwiye ko utigeze ubitekereza mu mutima wawe cyangwa se mu mutwe wawe ntiwigeze unabiplaninga habe namba mama wabikubwiye ubuse ari ibintu bigoranye hari ukuntu umuntu yatateganya ikintu cyangwa se yatateganyaga ikintu hari ukuntu yabimubwiye nyine kubera ko atigeze agitekereza bishobora kumugoraho warishimye hari ukuntu umuntu yishimanga agiye guca kureka cyangwa se agiye guca ku masikini y'abantu agiye kuba umusitari we warishimye ko warebaga abanyagisi of course ushobora kuba warakundaga cyane ntabwo wareba umuntu rimwe kabiri gatatu utabikunda uko uri kose warabakundaga icyo gihe warishimye niyihe reaction wagize icyo gihe mama akubwira ngo ngwino tugende ubundi sinzi nyine ukuntu byanjemo ariko nyine ntabwo nkunda kwibuka ibintu bya kera ariko kubiri kose nyine narishe Nawe twishemo nazira seri nyine ari izindi seri birabyo nakibazo byo kuvuga amagambo ariko hari nk'izindi seri nibyo bisaba ibintu bya action nyine ukabishyira no bikorwa nyine nyine yitubwire nk'iyo bari bakubwiye ngo ukore iki ntabwo napfa kuzibuka nyine gusa nyine nuko nzi ka muraduhereza nk'urugero iyo bakubwiye ati wenda barambwiye nkuri iki ngiki mbona birancanze unapfa kubyibuka kuko maze igihe nashaje ukiri umwana se kandi ibintu byo mu komedi kwa gukina mu komedi menshi ndagenda mwe namwe nkayibagirwa ukantu baba bazi ko nakoze nka dukomedi nka 60 dukomedi turaho nyine barakoze amakomedi menshi kurya mwe namwe nayibuka gusa nyine hari nk'ikintu muri scene runaka mba narafashe nkavuga kiriya kintu rwose kirangora nyine biriya bintu muri societe ndi n'umwana irangora kubigira societe n'ibiki byose nibuka ako hari abana kenshi bakunda kubona abana kuri social media bakavuga ngo bari abana bigize inyoza bavuga amagambo adakwiriye kubera ko bakiri abana abo bantu bafata gute iyo ubonye comment zivuga ati nyamara uyu mwana yigize inyoza avuga ibidakwiriye kubera ko akiri umwana bafata gute ni benshi na comments ngenda mbona si kuri wowe gusa ngenda mbona na mugenzi wa Kanyusi ndetse na Fabrice n'abana benshi bari muri social media bagenda bavuga uko bidakwiriye ko bavuga amagambo nk'ayo mukoresha cyangwa se muri no gukina kubera yuko bituma niba nabyita sinzi babyita gushyanuka bamwe babyita gushyanuka abandi bakabyita kwigira inyoza wowe ubifata gute iyo wumvise ayo magambo iyo wumvise izo negativity comments undi mu bikorwa by'umuntu akora haba harimo abamushima n'abamunenga nyine ntabwo uko wakora ikintu cyiza kose ko cyakimeze nyine kigashimwa n'abantu nka mamiliyoni n'amaki ntihaburamo abantu bakunenga n'undi biriya bavuga ngo bari abana ngo bigize ibirara ngo ibintu baba bavuga ngo bituma banatsindwa no mu ishuri kandi ubwo nawuza amabirete yacu ngo bigenda gute kubera ni baba bakinisha ngo na discipline ngirimo iki nyine amakomiti nyine nanjye nagiye nyabona ariko biriya nyine ni uko umuntu nyine personality nyine zimubwira nyine akapfa kwandika ibyo adutekerezaho nandika ibyiza bandika ibibi nyine nabo bifata gutyo nyine karindwi bisanzwe urabizi ko uzi ubwenge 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 nyine bitewe n'amashuri ngezemo ni ko ubwenge ugira ubukure nicyo kintu nakubwiye ko uzi ubwenge nyine n'abantu benshi nyine no mu interview bagiye bambwira ibintu vuga nyine ni hahandi mubwira ngo hari ukuri umuntu akureba bitewe n'ibyo uri kububwira cyangwa se n'ibyo uri kuvuga akavuga ati sundi uriya mwana afite imyaka ingahe bakavuga ati imyaka rero batubwira baratubeshya kubera abana bafite imyaka 20 n'abantu benshi hari n'abantu twahuriye ku ishuri bavuga ngo se kugira ngo ntabwo ari gasiki rero tuzi ngo ni nk'umusore mukuru ufite wenda n'abana bakaguhuza n'umuntu umuntu bose bagiye mukinana ninde muntu ukorohera kumacingana nawe cyane cyane mama we duterana amagambo ari n'abantu bajya bavuga ngo suriya ni mama wawe kuma muvugana nyine ni nka biriya nyine mama we kwa nyine tuba tunamenyeranye abantu turayakubitana n'imigeri ikaza bo tukarwana ibintu nyine biraba byo muri komedi biba binasekeje ariko nyine iyo ari nk'undi muntu kumwisanzura nyine bibengoramo ukuntu urumva ntabwo twakinana ngo dufitingane neza ubibona gute iyo ubona mama wagushyigikiye muri uku gukina ama movies ukabona si no kugushyigikiye si sapoti gusa guhereza anaguhereza nyine akubera urugero nawe rw'uko ari gukina ndetse nawe ukamukurikiza ubifata gute ko ukora umwuga umwe na mama wawe
Dani birashimisha cyane kuko hari nk'igihe usanga ukora ikintu bamwe mu muryango wawe batacyemera cyangwa wenda ababyeyi bawe batacyemera wenda bakajya banakubuza ngo nukajye kubikora ngo biriya ngo byatuma gusubira inyuma mu ishuri ko mu manundi kwako asanzwe azi umwana we nyine ukuntu bigenda ibyo mu ishuri n'uburyo bimanaging amasomo na biriya bintu nk'akama support nyine kuko nawe akiri secondaire yakinaga ibintu by'amakinamico urumva nawe ntabwo ari nabwo byaje aho usuko byawe nari iby'umuryango niko nawe yakinaga ibintu by'amakinamico nyine biraho twese tugakina tugafashanya mba rero n'utuntu tunaniye nyine akanyere ku buryo nabikoramo uburyo nyine wavuga ari nk'amagambo nyine hari amagambo abari mu Kinyarwanda cyinshi cyane nkura muhungu nyine ngo ni pike wo kuri smart guys zo twakoranaga ari nk'amagambo yambwiraga nyine bikananira kuyavuga ari amagambo uvugije kuri ubundi gihe nabanje kujya ni edit bira ni bicyubundi ari amagambo ubundi urayavuga ukayashobora cyangwa amagambo nyine hari utwo wibuka kugira ngo ducurizemo se cyangwa byari kera ubu ra tekinike nyine nimwe mu gukinamo yabaye gabanyutsemo ukuntu nyine kwa kuna mba mfite nyine wambwira wanegurira amagambo menshi nyine ameze gutyo akurikiranyije n'abana ku ishuri babare kumbwira ngo mbabwire ngo igitutsi ngo kimara iminota ine ako se kugiye kwigira Aisha niwe muntu tuzi ujya utukana nyine w'umuhogo w'umukomedie ujya uvuga amagambo menshi y'ibitutsi tukavuga ati bimeze biti ugasanga muri komenti ariko bagatuma umukobwa aratukana ugiye nakuriye akavuga ati se uyu mwana ibitutsi ni nde wawe mwandikiye ahantu uriya muhungu ni pike nyine pike jewe ukatuvuga ngo niwe utukana ntabwo ari utukana nyine baba bafite amayide menshi ukuntu wenda wa promotinga cano yawe ibintu by'abantu nyine kwaka kujya kuri interineti nyine akagenda areba ibintu by'abantu bakunda n'ibyo banga akamenya uburyo nyine mwakinamo komedi mugakoresha amagambo none yandi ya impressing abantu nyine abantu bakavuga se nk'uriya mwana nta magambo ariko dudubiza yabikuye hari n'abantu bajya bamaza se ngari biriya bitutsi biba ari iby'anyange cyangwa usigiranye na beef n'umuntu ndabona we wamwica tu wahe tujya mu miliyongo ukahita ukora mu nganzo ukabura amubwiye si byo ntabwo benshi nyine kisho bari kuvuga ngo mbatuke ngo bumve nyine nk'ababira bari akazi nyine ntabwo ari ibintu byo gukorera mu ruhamwe nyine abantu benshi no ku ishuri hari ibintu bijya bibaho by'amatalent show iriya rero abantu benshi bibaza impamvu nabijyamo kuko utabijyaho kandi ibintu by'amakomedi byo nkora nyine abantu benshi bavuga ngo ni impano iki ariko ngiye byareze no kuvuga ngo impano ngiye mbifata nk'akazi nyine ubikora nk'akazi uzareye umuntu akora akazi ke nyine runaka karaho nagenda agakora no mu bandi bantu nyine nimba nyine na komedi ntabwo ari nka bintu bisanzwe nyine byo kwishimisha abantu bareba bakagenda birampemba nyine ntakazi rero ngiye mba numva akazi ko nkora ngiye noneho kugakora nyenda yego gusetsa abantu si ubwa mbere nambikoze nyine hari n'andi hantu twagiye mu masho nyine wadutumiye tubakinira komedire live banayireba nyine nabyo gushutinga iki nyine twayiteguye bakayireba tukabikina nyine bakayireba mwakuriya ku ishuri nyine kubikora agiye nyine byangora ko hano tuba dufite team nyine ya ku ishuri n'abanyeshuri nyine hari nk'ibintu mwapanga ariko nyine kuba no kugira ubwoba bwo kujya imbere y'abantu nyine kaba byabananira nyine nabyo bikambira imbogamizi yo kuba wenda abana n'abakorera mu talent show yabo nkahitamo kubirekaho kujya nyine byangiza ibintu byinshi okay apart yuko ukina filme ufite iyo mpano ni iyihe mpano yindi ugira wizi bakuziyo umuryango wawe se cyangwa se ahandi ni iyihe mpano wenda yo kwikoranabuhanga nyine y'akantu ngamenye ko kwikoranabuhanga nawe kajya gapfa kungora wenda nko mu rugo nk'iyo bagize ikibazo cyo ku matelefone icyo bakorera ijyanye na televiziyo nyine ni njye ubibafasha mu mashini numva se wigize umugabo no ku bijyanye no muri telefone wenda hari nk'amapurikasiyo akunda gupfa cyane cyane abantu benshi nyine baba batunzemo bafite amatashi nk'ama watsapu nyine no kubera ko ikigo kinigagaho muri primaire nyine bigisha icyongereza cyane bisaba gusoma ugashyiramo n'umunyurabwenge zawe nyine ukareba ukora wenda n'amatuturi uburyo wagenda ubikoramo kwa kumva wenda icyongereza kuko nicyo bakunze gukoresha ku ma YouTube bari kuyobora nk'abantu nyine mu bikorwa runaka bari kubigisha nyine nkaba nayo bafashamo wenda hari nk'ibindi mba nagiye mpura nabyo hari nk'ukuntu nka nimero yawe bayigira spam nyine none mama nawe biherutse kumubaho nyine haraguhamagara ati mwana wanjye watsapu yapfuye nkavuga ibyo ni ibintu bisanzwe hari ahantu submitinga leta yawe nyine ukandikira watsapu kuvuga mu masaha 24 baraba bagusubije nta nubwo akunze kugeramo nyine ukongera ugasubiraho ukongera ukabona ngo byarenga kwa kundi ubundi uhita ukara kuri submiti bagahita bakubwira ngo successful ibintu bikagenda neza iyo ni impano ya mbere ya kabiri iyindi ni impano yo gushushanya
ishiri muri filime nakunda kugenda nshushanya nyina utuntu ukabona neza mfashinga ifoto y'umuntu ndayishushanya ubugiye wanshushanya se nshaka gushushanya ariko inagushushanya wanshushanya ngewe haza ndi hanje gutyo ureba gutyo n'amarinete n'iki byose nawe rero zane okay aho ngaho ni sawa none aho hanyuma rero ni izimbogamizi ubona muri uyu mwuga wawe kuko rwose nta kintu kimwe kidasaba imbogamizi nyine umuntu umuntu akora kugira ngo agere hejuru cyangwa se atere imbere ntago ajya buri imbogamizi ntago ajya ahura n'ibimuca intege ntago ajya ahura n'ibimubangamira kugira ngo agere kuri ya ntozi wowe noneho kuri wowe ku giti cyawe ntago nshaka kuri ya timu ku giti cyawe noneho ni izihe mbogamizi ugiye undihura nazo mbogamizi nyine amura nazo nyine hari nk'ukuntu wenda cano ibitaramenywa n'abantu nyine kwaki ibari nshyashya nyine abantu batarayimenya ngo niho ngorera nyine nakora nyine mvunika pe buri gihe muramvunika nkabona views ntabwo biri kugenda nyine bikanje intege mu kuntu ugacika intege ukajya gutekereza cyane wenda nyine ibijyanye navuga ko wenda nyine nubwo byakemutse ariko mbere hari n'ikibazo cy'ibikoresho nyine umuntu rwamajya gukodesha ariko ngo dufite ibikoresho byacu nyine ariko numva ari warigize ariko n'umuntu nyine ibintu bifata akabishyira ku mutwe nyine ugasanga disi na mama we nta nubwo ari kubitekerezaho cyane ariko ugasanga wowe wabifashe wabyishyize ku mutwe cyane nyine wabihangayikiye cyane ni ibintu nka biriya nyine bidufasha kugira ngo dukore aka kazi kacu kenshi muzi nyine kubiha agaciro ku buryo nyine nta gikoresho cyakangirika nyine mari nyibona bitewe n'ukuntu nyine biba bihenze nyine n'umuntu ukuntu aba ahagaze financial nyine bitari neza nkabona ko bishobora kuba imbogamizi hagize ikibazo kibibamo n'izo komenti nyine zitari nziza wenda n'abantu bo muri famiye bagenda bavuga ngo biraye nyina ngo ni ibiki nta musaruro ubirimo ngo ni ibyana ngo batagira disipurine ibintu nk'ibyo nyine ariko byose nkabisiga behind nyine nkakomeza icyo natangiye tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu watugereranyiza agasikiri watangiye gukina ku myaka ye 8 ndetse no kuri ubu ngubu ku myaka ye 13 afite urabatandukanye wibuke cya gihe uko wari utangiye ndetse n'ubu ngubu urabatandukanye n'uko wabana agasikiri akira ku myaka 8 we narafite ibintu by'ubwoba mukuntu nyine atabasha no wajya ngo umuntu na TV nyine ngo yavuga nyine ibintu byinshi mukuntu birimo n'ubwenge mukuntu gake gake nyine nyine no kuri scene nyine ugasanga nk'ibintu kwa n'ubwana nyine no kutabasha kuvuga amagambo mwe namwe mu Kinyarwanda kuyasubiramo biramunaniye akaba yanarira akarira warira gase eh cyane nariraga nago ngeze na kamera nyine ngo nsiga bari gushutinga ngende nariraga nari kurira ngo nuko nyine bimbabari ariko nari kubifata mu mutwe nyine ngavuga ngo ni iki kintu ndi gutekereza kiri gutuma nayo ifata nyine nkitekereza ariko shimana okay kandi ngabwiye ngahita mbikora neza abandi bana ubu nyine ubu bitandukaniye ibintu byo kurira byarahagaze nyine mba ndumaze kuba umuntu mukuru no kuvuga ibintu nyine ndabanza nka bimemorizinga nyine bano guhitamo ubukamita mvuga narabanza gutekereza ku cyo ngiye kuvuga ubu nyine biba bisigaye bitandukanye na gasikiri wa kera nyine hari n'utundi tuntu nshobora kwiyongeramo mu byo bambwiye ngakurikiza sije bari kugenderaho nkabona akiyongeramo n'ibindi bintu ariko kiraho navugaga ibyo bambwiye gusa nubwo uko umuntu agenda akura nyine akura n'ikintu ikagenda akimenyera akagenda agira experience nyine mu bintu bigiye bitandukanye byacyo okay uko biri kose watubwiye yuko mbere yuko utangira gukina hari wajya gukurikirana amakomedisi y'abanyakiso misengera amatsiko y'umuntu fana cyangwa se role model wawe ibijyanye na komedi ninde ukurikira cyane cyangwa se ninde wakurikiranaga cyane ninde waguherezaga utegire n'ukuntu nyakuso mu buzima busanzwe bameze nyine umuntu ari umuntu utuje muri komedi ukabona nyine abantu ari kubica bigacika nyine navuga ko nakurikijeho nyine nanjye n'ubundi mbonye muri komedi ubona enda agasaze nyine ubuzima busanzwe ukambona nyine ncecetse nyine bakibaza se ngo y'amagambo ufite muri komedi ngo abayagiye no ku ishuri bajya babimbaza nyakuso mufata gute rero nyakuso nyine mufata nk'umukomediye nyine ugenda ubikora amaze kugira experience cyane nyine iri kugenda hatwikaho na views n'amafaranga yinjira uramutse uhuye na Nyakiso n'icyo wamubwiye muri aka kanya nk'umuntu wamukurikiranaga cyangwa se unagukunda nk'umuntu ujya wisanishaho cyane wamubwira iki sipoza yuko Nyakiso ari hari imbere yawe
cyangwa se muri kumwe nyine namuha congratulations nyine akomereza aho nyine ibintu byenda bikunda ngenda nyine kuri utuntu tw'udukomedi nyine turyoshye mu kuntu ko nuzi twaranahuye wenda nuko adashobora kunyibuka ari nuze bari bateguye filimi ya Maître Nzovu nuko Patino we yayikinnye muri Konyaxo we kuri apartment babaga nyine ni wo twari twagiye kurara Mwishwe kutanyu karaje arananganiriza mvaza ino ngo by'amakuru mbona ari umuntu tuje ameze nkawe nyine nibaza ubusaza afite muri comedy nyine babwagiye ubona ari umuntu wagize amahirwe bwo kugira iki nk'umuntu ufana cyangwa se ukunda umuntu mukora bimwe umuntu wifuza kugera cyangwa se gutera ikirenge muke wagize amahirwe yo kugira ikintu ndakimwe usaba byibura kwako mbona ngo twa twagiye duhura nyine n'ikiri umwana tari nk'umugungu ndamenye icyiza ari kibi aha aho ngaho rero warakuze icyo gihe wari umwana suppose ko uri kumwe na Nyagiso suppose ko kino kiganiro n'ubundi ari kazakireba ni iki wamusaba ujye suppose usa nk'umubwira wowe suppose akahari kino namusaba wenda ningagakora twakinana nyine kandi menje babambwa gukinga Nyagiso ngo mutajya mukinana he nabantu badamagaya batubwa ngo bagamaga pa nyine bambwa ngo barasuhuza gasikiri ngo muturize ngo na Nyagiso ngo nabwenge ine bazikana ngo nyine tubana benje bazuko bwenge tunavukana bambwa twakwa ndi bwenge nta kintu nawo kiri mfana genge Hapi nyene n'umwana uraho nuko naye yatangiye gukina ni gatoya nawe yo cyo bibaza amagambo ngahaya kura Nyagiso ni iki wamusaba kimwe cyonyine kina musaba ndo nuko twakina na comedy cyonyine okay hanyuma rero turi kugara ku musanzu w'ikiganiro cyacu niki wabwira abantu bafata ibyo ukora cyangwa se bafata comedy nk'ahari ubusazi batajye babyemera babona yuko mwabuze umukoro mwabona yuko nta nyungu zirimo kugukina filme cyangwa se comedy. Kino nababwira biradukora ni entertainment nyine tuba turi ku entertain abantu tuba dushow. Nabafite data ziwe nyine nta kindi kintu ari gukora nta kandi kazi ari gukora akavuga ngo reka bayigire kuri YouTube areba aho turi nyine agasanga ama comedy. Biya na tuvuze nyine ngo ni ibintu bitaraho bidafite agaciro nako twazaye tubikora kuko natwe nabo twakora ibintu bidafite agaciro nyine. Nimba tuzi ko ari abantu babikunda kandi ari bo benshi niyo mpamvu tubikora. Rero abo bakinyi nyine baba bari kubica amazi nibo bahindura imitekerereze yabo nyine bakabanza. Nibibande ku byo turi kuvuga cyangwa ku byo turi gukina hari nk'ibintu tuba turi gukina bifasha sosiyete wenda turi gutanga nk'inama mukuntu cyangwa ari nk'abajura nyuma bakaza guhinduka bakaba abantu beza ntabwo ibyinshi byo dukina nuko nyine wenda haba harimo utuntu ibintu bibi wenda hatarimo n'inyigisho mukuntu no bantu bahinduka cyangwa wenda batahinduka nyine bakajya bareka kubireba kujya bitabasteresa uyagize ubushake bwo kujya kubira nabwo ni support baduhaye aho naho turabashimira wenda bakavuga bitagenda neza kuri twebwe na wenda nabyo tukaba twabihindura ariko apana gutanga mini comments nyine ziba atari nziza turangiza utanga platforms zanyu kugira ngo abantu bagende batere inkunga cyangwa se baba supporting mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nk'ubu rero iyo channel nababwiragaho nakinagaho na shootingaga gusa abayikinaho ni gaje comedy buhari hagiye hariho ama comedy nubwo atari menshi nyine ariho akubiye abantu barinde kugenda bayitabira nyine bayareba ubungu basavu nabonye barazamutse ibintu niba nango mwagura gafana imeze neza mwagura gafana bagenda nyine bakareba hari n'indi channel nyine yo bakunda gushyiraho ibintu mu rugo nyine bakunda gushyiraho ibintu byivuga butumwa nyine by'Imana nayo yitwa Amasezerano TV nayo bagenda bakayirebaho kuri gaje comedy ubwo hamwe nyine tuba turi gukina ama comedy mu masezerano naho agaciye ibintu by'Imana ibagende babere ku rukundo bakore subscribe kugira ngo babashe kubateza imbere bahaye support akabazo kanyuma akabazo k'amatsiko gatsiki gasiki barumbwire nagakikantu uyu ukunda gukora hano mu rugo mawana poe batazi inkunda gukora hano mu rugo uhishi wanyu pe sini ibi byinshi aba babizi oya kamwe ntabwo dushaka kubazi dushaka kamwe konyine batazi ukora ukavuga ati mama na papa batabimenye ari ngukuntu nyine tuba twasigaye mu rugo bakambwira ngo bagiye gusenga wenda ngo ndajya kuzana filimi ko inyinshi nyine mba narazirebye hari umudije nyine tujya gufataho filimi akavuga ngo ndajya kuzana filimi nyine ngaruko baje n'amasaha bamaye nyine nkabona buri gihe barayica rero iyo mfite amafaranga cyangwa ndaba yansigiye ngo ndaza kuba ngiye uruko baje ndibeta yagenda akajya kuzana filimi agaruka nyine bakamva zo filimi nazikuye ashaka indi bintu nyine mbabeshya kuri ubu ngubu nabwo ntabwo arabimenya
nyine akenshi yo nagiye nago babazi ko nijyanye hari umuhungu nyine ukunda kuza mu rugo twa burakari mbabwira nyine ko burakari ngwitwa burakari yarakaye sa mujo kubera ko yamagacicitse nyina tuje atavuga amagambo menshi ubujyara mufashe yitwa burakari turize burakari nyine ngasha ko twaje najyanye na burakari ko mu rugo nago bumva ko hari ahantu ho nakijyana nyine ngo nago ndakura ndanye imodoka zishobora kungonga nyine cyane cyane ibyo nima mubigira nyine nibigira kwakaba afite amakenga ababyeyi namwe murabazi ninjye ucura kandi hazikaze ku musore banaka nyine narakura eh jape kaasha uri kutubeshya wasanga ufite umusheri reka bagende kuri Gaju TV Gaju Comedy bakore subscribe ba he support babere ku rukundo hanyuma rero reka namwe mwese tubashimire mwese mwarebye kino kiganiro kuva gitangiye ndetse kinasoje yari ange nk'ibisanzwe umunsi ku munsi turabakonda warakoze cyane.